ngewe kera nari nzi ko imvura itera malariya nje kwiga ishuri ni ryiza nsanga ari umubu wonyine ibaza ariko umuntu ukubwira ngo igisheke gitera malariya kugira ngo akwimenye. nari nzi ko nzananywa n'inzoga kuko nakuze nzi ko fanta ari iz'abashyitsi. Icyo nicyo kintu ababyeyi b'abasirimu bubu basigaye bagura fanta z'abashyitsi n'abasanzwe. Kera ngewe nari nzi ko nzanywa inzoga kubera ko fanta zari iz'abashyitsi. Ubundi muzi ko amafaranga yitwa ngo iki? Amafaranga yitwa amafaranga. No hanze yitwa ngo iki? Money. Bitewe n'ururimi. Okay. Noneho ahangaha mu Rwanda amafaranga afite amazina menshi cyane, ariko ndagira ngo mu migire izina ribireka mbanze bahereze urugero. Amafaranga iyo yatwaye mu rusengero ukayajyana uyashira muri ka gaseke ubuvuze ko utwaye iki? Himbaza musiki. Ninde musiki? Ni umwarimu. Abasiki ubwenge bwawe. Abasiki bose munsya ndabashimiye ndabasubiza. Umva nimba mfite registre y'ibibazo namuhurutira. Okay, nyine ikibazo ngiye namubaza ati ari gitera akunda kuririmbamo ngo yicareho ifite stamina. Akavuga abantu bayicaraho ko nta muhungu ko ntigeze numva avuga Mexo the best yicareho. Cyangwa avuga inde yavuze Cyane Nina abakobwa nyine nta muhungu wayicayeho. Iyo flash yaririmbaga nta muhungu uyicaraho. Nicyo kibazo ngiye cyambere nabanza kumubaza iwe ko atavuze ngo nawe yicayeho. Davis iyo flash nawe ugire rwose yicareho. Voilà, ikindi Mexo ari gushishikariza abakobwa gutinyuka bakanyonga amagare. Ibyo by'abakobwa niwo byivugiye. Ladies and gentlemen, bagore namwe bagabo, I had a message for you. Abafitiye ubutumwa. When Jesus was born, igihe Yesu ramagufa, he goes on his donkey. yagendeye ku madongo ye. Hallelujah. Arayura. Amen. Aramene. Hallelujah. Arayura we. Shayi umusura hazi. Ko ari nge bahereyeho nkumva uritanguranyijwe uravuga. Nanjye banyita Munde Exalto nkuko babivuze nanjye ndi umukomedian. This is Mexo. Ni Inzozi TV. Ni mugenzi wanjye Mexo nanjye banyita Exalto. Turi abakomedian bari kuzamuka nyine. Akantu twashaka kubigira kuba pasiteri b'iki gihe n'abasemuzi. By the way, ubundi twe turibanda ku basemuzi nibo dushaka kuvugaho. Ejo bundi nyine ari ibyabaye umusemuzi akotora gutya. Ladies and gentlemen, bagore namwe bagabo, I had a message for you. Abafitiye ubutumwa. When Jesus was born, igihe Yesu ramagufa, he goes on his donkey. yagendeye ku madongo ye. Hallelujah. Arayura. Amen. Aramene. Hallelujah. Arayura we. Arameneka. Arameneka. Tukibaza ese Imana ni idongo, ni vaze, ni igishushanyo se ni Imana se ko ibitangaza byinshi yaba arimo kurya ngaho gutubura kuvana amazi bakayagira inzoga ngaho gutubura amafi n'imigati. Imana ntabwo yayura, ntabwo Imana ari umushonje. Thank you. We like you. Inzozi TV show. Ya murakoze. Murakoze cyane. Hanyuma merci na mpundu. Ndashaka kubabaza muri iki gihe umuziki nyarwanda murawubona gute? Abanyarwanda ni beza, bafite n'impano. Ku giti cyanjye for my side, Abanyarwanda turi hewane tunatekereza kure.
dukurikije inyuma ntago nabo twavugaga ngo dukurikije ibihangano by'ubu ngubu ni bya kera ewana nyine biratandukanye difference ariko abahanzi b'ubu ngubu kabisa ngenda bashima n'abantu b'abagabo kuko bari kuririmba nyine ibintu bibaho usibye ko nabwo hari bimwe nyine bari kugenda bazana ubona bidashoboka ugasanga ngo afite ubushyuhe nimba afite ubushyuhe uri kumva twebwe bantu rero twayumvisha ubushyuhe twe tubizana ukundi ati gute wumvishije ubushyuhe ariko wowe ugiye kuzana ubundi bushyuhe ubwo bushyuhe rero iyo ubuzanye kandi imvura iri no kugwa ubushyuhe bubiri burashyuhirana ntabwo ubushyuhe bubiri burashyuhirana iyo umuntu akubwiye ubushyuhe bumwe nawe ukumva ubwawe ubushyuhe birashyuhirana ugasanga abantu babahaye umunwa ariko ngewe icyo koza on my side mvuze ukuntu mbona music nyarwanda mu myaka 5 iri imbere ikigo cya Ndera urakizi cyakira abarwayi bo mu mutwe kigiye gufungura andi mashami nk'abiri bitewe na music turi kubona urumva amagambo turi kumva mu ndirimbo nyarwanda ntabwo ari influence ari kudusenya ikindi mw'Abanyarwanda mw'abahanzi mwebwe rero ikintu ngiye nashakaga kubabwira sibyo ego pe muri gutekereza kure ariko mwarengereye bavuze ku muntu baramutondoye wese baramuvuze none ubu ngubu bageze ku nyamaswa ngaho imbeba ngaho harya ifarashi hegora mukanye ejo bundi uraje wumva umuhanzi asohoye ingurube nawe bumvisha ba mikoro sugira ngo nizi nteruye na mikoro araje njye nabanje kugira ngo ni mikoro nyine iyi ngiyi mfite ahangaha ngaho uruganda mwatekereje hafi ni Inyange Industries oya urwo ruganda kandi atubwira izo nganda muri nyabona nimutekereze hafi basi muririmbe Merci kandi yavamo indirimbo nziza merci yavamo indirimbo nziza merci merci ni umuntu yitwa izina rifite ubusobanuro bumwe mu ndimi nyinshi umwana ibaze kwita umwana ngo Irakoze David Irakoze David merci urumva niza n'ubundi Irakoze na merci oya reka mbabwira kandi kantu Merci bira no umusitari nuko mutabizi ubundi umusitari wa mbere ngiye nemera ni Imana uri kumva hagakurikiraho Satani ushingira ku kivuga ko umusitari wa mbere ari Imana ubyutse uvuga Imana waba uguye mu Imana nta muntu utayizi itonde mama wawe akaza avuga ati Mana yanjye uri kumva uwa mbere ni Imana uwa kabiri ni Satani kuko Satani naravuga ati byose ni ukubera Satani uri kumva none uwa gatatu ni Merci iwe nta munsi ahubwo atavuga niyo bwiye butavuze icyo gihugu ntago cyaba kidafite discipline kwe kureka nkubwire iyo urangije kurya bakakubwira ngo bon appétit usubiza ngo uvuga merci none ngenda avuga ngo thanks abo ni abantu bize kera twe turi kwiga muri anglophone urumva turi gusubiza mu cyongereza wowe ufite wowe uri mu bari kwiga muri digital abandi wowe wararangiye warazimye wowe ahubwo wowe ufite ikibazo cyo kutamenya indimi Merci bisobanura thanks byose ni kimwe ushaka wavuga urakoze byose ni ryo zina ryanjye tukiri ku muziki nyarwanda Merci uramutse uhuye n'umuntu warukomoje ku ndirimbo ifarashi uramutse uhuye na David kiye kibazo wawe umva nimba mfite registre y'ibibazo namahorotira ikibazo cya mbere namubaza cy'amatsiko nimba ari no kureba no interview ndagiye mubaze se Davis ifarasi ari igitero aririmba Merci bavuga ifarashi ntabwo bavuga ifarasi ifarashi thank you twe twarize tujye tukubwira mwana wese urangwa no kwiga muri groupe scolaire GS yanize kisema okay nyine ikibazo ngiye namubaza ati ari igitera akunda kuririmbamo ngo yicareho ifite stamina akavuga abantu bayicaraho ko nta muhungu ko ntigeze numva avuga Mexo the best yicareho cyangwa avuga inde yavuze Cyane abakobwa nyine nta muhungu wayicayeho iyo flash yaririmbaga nta muhungu uyicaraho nicyo kibazo ngiye cya mbere nabanza kumubaza iwe ko atavuze ngo nawe yicayeho Davis iyo flash nawe ugire rwose yicareho Davis niba areba iyi interview rwose atubabarire muzahura gusubiza ikaribu ku byicaro nawe ugenda wicaye kuri iyo flash yawe oya ngiye ntago nayicara batamaye uburenganzira ntabwo kubwira Davis okay mpundu tugaruke
nawe tukubaze uramutse uhuye na Mexo the best wamubaza iki ku bigendanye n'indirimbo yiwe mu kanya twavugaga igare? namubaza iryo zina ryiwe first of all, niba ari imico myiza cyangwa ari imico mibi. Kagiye mbanze mbabwira akantu gato. Ngiye Mexo the best ndamufana, ndagukunda man. Aratekereza kandi ngewe irandirimbo rero. Mexo aratekereza. Nose nawe wewe ntagutekereza. Reka mbabwire. Mexo aratekereza, reka aratekereza. Yateje imbere Tour du Rwanda. Aha, nta muntu utazi igare. Voilà. Ikindi Mexo ari gushishikariza abakobwa gutinyuka bakanyonga amagare. Ibyo by'abakobwa niwo byivugiye. Oya. Please. None iriya clip niba uyizi neza. Yari umukobwa. Ari kumushishikariza kwicara ku igare akanyonga. Nimba ariyo akanyonga n'ahamanuka. Nimba ariyo kapoye. Namubeza abanyonza amanuka ntibapfa. Reka nkubwire si byose aramubwira iyobora usunike imbere. Ujya imbere. Iruhande iburyo n'ibumoso. None ikibazo ni ikihe? Nibyo n'ubundi iyo umuntu ayobera uburyo n'ubumoso ni kuyobora unasunika. Rero Mexo hari yari amusunikiye. Rero Mexo we wendira niyo kapoye yarashatse gusunikira igare. Rero mw'Abanyarwanda umunwa neza. Umunwa w'Abanyarwanda. Indirimbo iri guhitinga muri iyi minsi yitwa Imbeba, murayivugaho iki? Iyo nono. Iyo n'urundi rwego. Exito nabanza. Ubundi Imbeba. Imbeba rwose ngewe ukuntu mbona iriya mbeba yavuze si yo muri Tom and Jerry. Iriya mbeba ubundi Abanyarwanda nk'uko Mexo yari yabivuze mbere baririmbye abantu, baririmba mikoro, ibyuma byose by'ikoranabuhanga babehekeje bagiye mu nyamanza. Uriya w'imbeba ndumva nta n'ikintu naba nyimubwira rwose. Ngewe rero papa cyangwa ndamwemera. Imbeba buriya naramukundaga ariko nanubu ndacyagukunda man. Imbeba imbeba rwose yataye agaciro winteza imbeba. Ego pe twe iwanyu mpundi iwanyu simugira imbeba murazanga icyonse cyo murazitega. Nazo mugira nimba mutazigira muri abakene nta biryo mugira kweko imbeba zijya ahantu habi biryo. Rero irambeba iyo avuze ngo winteza imbeba ari umutipe nzi witwa Imbeba. Namwe nigeze kubona interview yiwe yitwa Imbeba. Rero yavuze ibyiza by'imbeba kuko nibyo kandi imbeba rero njyaho ubwo mu mpimbeba mureke muzinteza baguteze banteza imbeba. Imbeba nawe uri muri bwa bwoko burya imbeba muri make. Oya nose mvuze ko ngiye kuzirya. Ubundi sungana utyo shaho urya inkoko gusa. Oya behind the scene yawe ntujye ubaga kabeba. Imbeba ariko ari we niziriba. Anyway tuvuye ku bijyanye n'umuziki se aba comedian nkamwe bo murabavugaho iki? Ya comedy ni ikintu cyiza abantu bajya bakireba. Sinzi impamvu comedy nyarwanda itari gutera imbere ku rwego tuyifuzaho kandi ari uko igomba gutera imbere. Icyambere comedy ni ikintu kigamije gutuma ibyishimo by'abantu biba byinshi. Urumva warangiza ukayipfobya. Urabona nk'ejo bundi arabajama bari gutuka uyu Joshua ni umuntu twemera. Joshua blage ze turazikunda, hari nizo dufata natwe tukazibwira abandi kuko zadushimishije. Joshua ngende umufana wawe bya danje. Abana Joshua ni umuntu akora ibintu bitewe na situation. Bivuga ibyiza bya Joshua iyo waba ari abakene ahita atangira gukora comedy ku bakene. Batera imbere baba bakire agakora comedy ku bakire. Nuko nyine Joshua azi kuba mu bintu arimo. Ngewe ndahanga Joshua nakazu yazi ni umukene cyangwa umukire kweko urebye comedy nyinshi za Joshua abari kuvuga umukene n'umukire. Ikindi Joshua kunda kuvuga ibintu nyine nawe by'abantu bakuru. Ari ikibazo yabajije nimba ari inde ntago nzagikura reka nkikubaza. Ukoresha agakingirizo? Hari umuntu utagakoresha se? Agakingirizo nta muntu utagakoresha. Mwese muragakoresha? Sha mukomezanye ubwo buraya bwanyu. Oya agakingirizo n'irido ni agakingirizo. Urumva n'Imana yaremye agakingirizo k'izuba. Agakingirizo ni ikintu cyiza hano hose. No umva agakingirizo ngewe navugaga ahubwo buri agashaka kuba gatandukanye na commerce yavugaga. Urabona hari bya bintu ni amatwi y'Abanyarwanda. Ukoresha agakingirizo k'izuba? Yes, hari ukuntu umuntu ashira rido mu nzu ariko imbere muri rido hari indi ibirimo bita rido du jour. Iyo rido niyo ukoresha ku manywa. Sibyo? Nge niko gakingirizo navugaga. Ugakoresha iki?
kagukingira urumuri kagukingira urumuri ukagakoresha uri hanze uri hanze wenda hanze of course nta gakingirizo uba ukeneye. Okay, muzi ngamo mbwira amoko y'udukingirizo muzi. Njye nako ngako karidona konyine nawe wewe kakandura kaza akuvuze rero ako mvuze ako ngako sasa niko mugiye kumbwira nanjye nkakamenya. Njye ni fime fime ntago ari agakingirizo, n'agakingirizo k'izuba rikingira ama itonde please mureke tujyane. Mwebwe nose agakingirizo k'izuba uhuriye he nakari wakabona amaso ku maso? Oya uko tuba tukazi nyine ubu kazi ariko ugakoresha iki se ko nakubaje ngo agakingirizo uragakoresha? Reka nkubwiye ikintu cyatumye ubigikara nuko katobotse mpundu ngewe ikintu numva udukingirizo rata ikintu cyose gishobora kugukingira of course kiba ari agakingirizo kuko hari icyo kiba cyagukingira. That is it. Sibyo siko bimeze n'izi rinete zanjye nshobora kuzita agakingirizo bitewe n'icyo zimara nicyo zigukingira ikintu cyo zigukingira ishobora kuba agakingirizo. Ngiye ntago ari agakingirizo ni ishati rero murekere mbabwira agakingirizo. Mwebwe ibyo bindi muri kuzana ngo amashati ngo amarido ngo izuba ngiye ntababaje nose ntago muzi amoko y'udukingirizo. Nose ibyo leta yirirwe tubwira ngo dukoreshe ni ibyo leta yirirwe tubwira ngo dukoreshe ibyo niba ubyumva mwana mwebwe ntago mujya mubyumva ahubwo wadufasha ukadusobanurira nka mugenzi wacu tukakwigira. Umva naturemere rwose Joshua Hori niwe aka kantu nakumvanye uzabaremera ubasobanurire agakingirizo cyari cyo. No hari icyo nawe turusha ushobora kudusobanurira nose nitutagira amahirwe yo kubonana na Joshua bagusobanurira kandi wowe ubizi. Cyakoze reka mbabwire ibyo Joshua yambwiye. Joshua yarambwiye ngo agakingirizo nyine yavugaga nakangaka gatuma nyine umukobwa adasama. Adasama no kuvuga ngo akamaro k'agakingirizo no kwica kariyeri y'abagaridi. Akamaro k'agakingirizo no kugira ngo umukobwa adasama gusa no kugira ngo umukobwa adasama n'icyo kamaze cyane. Utangiye kuzana ibindi nawe uzi ibyo uzi bigumana ngiye navuze kimwe turimo turakubaza. Twebwe turimo turasobanuza bro akaba abakobwa n'abahungu we ntimukimenye kurwa yarasatse. Anyway twikomereze rata. Hanyuma ku bijyanye n'ibinyabiziga byo mubona bimeze bite? Exilito nabivugeho. Exilito tubwira ku binyabiziga byo muri iyi minsi urabona bimeze bite? Ngiye ibinyabiziga rero mbibona mu moko menshi. Sinzi ndumva merci abanzi ibinyabiziga ngewe ni byinshi. Ikintu cyose kizize nyine kizize urumva ikinyabiziga ni ikintu kizize ariko kubera imyumvire y'Abanyarwanda iyo umubwiye ikintu kizize yumva ibyo ashaka kumva. Merci wowe merci ubyumva ikinyabiziga cy'iki gihe cyo mu Rwanda. Hano mu Rwanda niho nabonye zino moto izi ngizi nyine twe tugenderaho. Uri umukiri udafite imodoka ugendera kuri moto kandi nanone uri umukire ariko nabwo udafite ubushobozi bwo kugendera kuri moto ugendera mu modoka is KBS. Nanone iyo udafite ubushobozi bwo kugendera muri KBS ugendera ku igare. Uri kumva? Rero ibyo binyabiziga byose niba mu Rwanda kandi bidufasha nyine kumuvinga tuva one place tujya to another. Rero ingihe cyo nabivuga ibinyabiziga byo mu Rwanda buri kinyabiziga cyose gifite izina. Moto nyine twese tuzi ko ari moto n'igare tuzi ko ari igare sibyo ariko hari ikinyabiziga nacyo ushobora kuvuga igikamyo ukambwira ni ikihe gikamyo cyari. Hari Daihatsu sibyo da hari Dipini noneho ibyo ntago hano mu Rwanda ibyo ngibyo icyo nzi icyo kigira izina ni Dipini byonyine. Nibindi rero ubusanga ngo igikamyo cyitwa hejuru nyine usanga bundi usanga nyine marike yabyo ari hejuru. No usanga hejuru ugasanga ngo Shalom ko byose ni kubw'Imana uri kumva ngo kubera Imana ngo hari icyo nigeze kubona hano mu Giproso nimba ngo Imana we
cy'Imana byose ubusanga muri make ari ugushimira Imana. Rero aba bitwara bo bafata nimba Imana yarabahaye akazi cyangwa se yarabahaye icyo gikamyo ntago akomeza kucyita igikamyo, ahubwo ahita gishingira izina wenda ngo Imana ishimwe cyangwa se Imana, ugasanga igikamyo kizisa Imana kubw'Imana, kandi ugasanga ari n'umwana yitwa kubw'Imana. Ngaho ibaze ufite icyo gikamyo cyitwa kubw'Imana, papa wawe nawe yitwa kubw'Imana, hanyuma n'umwana gufatana urumogi basoma ku gikamyo cyawe bagasanga yanditse kubera Imana. Nibyo ariko ni ugutuma abantu b'Imana bajya mu yindi si mugani w'amahoro. Pifra azadufasha, ndamwemera cyane. Pifra yabivuyemo. Ntabwo mvuze ko abiri mazafasha kuvanamo abagenzi. Baramubaza uru rumogi uko kirutwaye, bareba hejuru nyine baramubaza ko iki gikamyo utwaye harimo urumogi, akahita yireberesha hejuru, ariko yagize isoni polisi yareba hejuru akavuga kubera Imana. Si mbese ubwo kubera Imana niyo mpamvu rutwaye, Imana sishigikira ibyo bintu. Ariko ibitangaza by'Imana biradukurikirana. Urumva nka Yesu yagize atya, ntiyatubura amazi kuba fanta, ayagira inzoga. Urumva ejo bundi rero nibafata umuntu yarevuye kugura amata bamusangana kanyanga, icyo ni igitangaza cya Yesu. Yesu ahindura amazi kanyanga. Yes. Oya ibyo bintu niyo tangiye kubyezanira Imana yihimbira. Oya ntabwo Imana tuyihimbira, ntabwo ari uguhimbira Imana. For sure ibitangaza by'Imana biradukurikirana. Sinzi niba utabyizera, ariko subize wowe. Ibitangaza by'Imana nemera ko bibaho cyane. Niyo mpamvu ngewe tukiri aho ngaho tukuri ku Imana, ngewe abapasiteri bo mu Rwanda ndabakunda rwose. Rero ariko hariho n'abapasiteri rwose nabo usanga ntabyo ariko ntago ari hano mu Rwanda, ni hanze nasanze ni video nabonye tu. Oya ni hano mu Rwanda, ni hanze, ndakeka ari muri South Africa. Nyine umupasiteri yaragiye afata, ariko abakristo nibo bigorye mmanyi mbabare kubatuka ati kubera iki umukristo wenda urusengero ruri hanze nako ruri mu nzu, hanze hari jaride. Uri kumva jaride none ntago baherutse gukupakupa. Uri kumva none umupasiteri ajya ababwiye arabigishije, babona ari wa mupasiteri nyine, ukagenda ukamwizera kabisa ukavuga ati n'uyu nta wundi. None akavuga ati rero abafite ibibazo mwese muzi, ewane hasigara nk'abakristo batatu aribo badafite ibibazo, ariko nabo bavuga ati ubu ni ingenzi. Pasiteri akabacunga akavuga hakaza nk'amagana ngaka, atavuga ati mwese musoka, bagasoka. Aravuga ati ntimurebe bino byatsi, ati niho ibisubizo byanyu biri, mubifate mu birye. Abakristo bakajya mu kupita akarya icyatsi nk'inka, akarisha by'ukuri, agasubira mu nzu, agatangira akavuga ati uko baruka, ati ko muruka niko ibisubizo byanyu biri kugenda. Ukibaza se nk'uwo mupasiteri ni icyo abagamije? Ubwo ni umupasiteri ujya mu ijuru, Imana inamubabariye. Yambabaza ukiri ku bapasiteri. Abapasiteri bo mu Rwanda nabo hanze bigisha mu buryo butandukanye. Ubundi urumva umuzungu iyo yaje mu rusengero rwo mu Rwanda, ikintu kimuranga cya mbere yataje kuvuga ubutumwa, ntabwo arangiza amateraniro. Urumva abazungu araza akakubwira God is with you darling, akakubwira utugambo turyoshye, urumva akakubwira ngo God is always there for you, akakubwira utuntu turyoshye, ariko come to God. Yeah, come to He's God. Able. To solve your problem. Ariko mu Rwanda mana we. Ariko mu Rwanda icyambere kibaranga arikanira, ukibaza aratangira kunya aratangira Imana yo mwinjira iravuze ngo nakubonye vayo. Ikintu nkundira abapasiteri b'abazungu, azanye akubwira utugambo twiza, God is with you sweetheart, God is always there for you darling. Ukumva ukirawe itonde, ushaka kumva ijambo ry'Imana, ariko umunyarwanda arakubwira ati Yesu uravuze ngo muri intama zanjye, ntabwo ari nge ntama, ahubwo mwege muri intama ngende umushumba. Urumva twebwe abo hanze barimo baratwita ba sweetheart, ba sweetheart. Reka ukiraho nga muri ka sweetheart akubwira ngo uri intama y'Imana. Oyi warakubwira ati sweetheart, noneho ubwo ubundi nk'uyu mupasiteri aje kwigisha ari umuzungu, amubwira sweetheart, ngaho fata umupasiteri w'umunyarwanda ari kwigisha abanyarwanda akabwa ba sweetheart. Umva batavuga turamba pasiteri ni indaya. Oya
indaya atangiye kwita indaya abantu mbaya atangiye kwita abantu ngo ni ba sweet niyibeshye se umunyarwanda avuga ati baswite ati Imana irabakunda cyane uriya mupasiteri agira irari hano ukuntu urareba ukuntu ari kureba umugore wanjye urabona ukuntu areba umugore wanjye buri ryo jisho narikuramo urumva ariko n'ababyeyi muri iyi minsi basigaye batubeshya ukumva umwana we baraje aravuze ngo dayido dayade abana bataramenya kuvuga akarubwe ngo ntubimuhe yarasabye iki yarasabye fanta ikonje ukibaza urwo rurimi koko umubyeyi ubasha kumva dari dori ni fanta ikonje ukibaza nyine ababyeyi bagabanye kutubeshya ngewe kera nari nzi ko imvura itera malariya nje kwiga ishuri ni ryiza nsanga ari umubu wonyine ibaza ariko umuntu ukubwira ngo igisheke gitera malariya kugira ngo akwimenye we wanyu barakubwiraga ngo ifiri itera malariya oya ate no urya ifiri turabyimba nari nzi ko nzananywa n'inzoga kuko nakuze nzi ko fanta ari iz'abashyitsi icyo nicyo kintu ababyeyi b'abasirimu b'ubu basigaye bagura fanta z'abashyitsi n'abasanzwe kera ngewe nari nzi ko nzanywa inzoga kubera ko fanta zari iz'abashyitsi cyane ariko nibyo pe na n'ubu ariko kuko abagabo benshi nta mugabo ndabona wiguriye fanta mu kabari benshi bigurira inzoga kandi bwamureke mbabazi ko hano mu Rwanda dufite ubundi muzi ko amafaranga yitwa ngo iki amafaranga yitwa amafaranga no hanze yitwa ngo iki money bitewe n'ururimi noneho ahangaha mu Rwanda amafaranga afite amazina menshi cyane ariko ndagira ngo mu migire izina ribireka mbanze bahereze urugero amafaranga iyo uyatwaye mu rusengero ukayajyana uyashira muri ka gaseke ubuvuze ko utwaye iki utwaye ituro nanone amafaranga iyo ugiye muri ugiye kwinjira motari aragutwaye uramwishyuye umwishyuye iki amafaranga nyine yitwa ngo iki si yitwa tike iyo ni tike ugiye wenda ufite umushuti wenda exilito afite ubukwe umuhaye amafaranga umukorera ndamutwerereye uramutwerereye noneho hari no gufata amafaranga ukishyurira umwana wawe ukishura umwishyuriye iki minerval uri kumva ko ayo mazina yose agiye atandukanye agahimbaza musiki yose ni kimwe rwose uri kumva ko anga byose ese ko bavuga agahimbaza musiki ninde musiki ni umwarimu abasiki ubwenge bwawe abasiki bose munsya ndabashimiye ndabasuhuza okay dukomeze muranje kumbwira ko ari agahimbaza musiki ngaho amafaranga yo uhereza umukobwa bayitanywe cyangwa se umukobwa ahereza umuhungu ufasha amafaranga urayamuhaye n'ingo yafata okay sabyita ibyinyora sabyita ibyinyo kuko niba ngewe nje nkagutereta ukansaba amafaranga nkayaguha bavuga ko wankuye ibyinyo ubwo ayo mafaranga babyita ibyinyo amakurano iryo ni izina rindi Merisa ariko afite experience mu gukurwa urumva ko abaza amazina kamabwiye mwabakobwa ntacyo mvuze muzakure kibazo ari ugukura ugasanga ugiye gukura n'umuganga mu gukura akura amenyo ewana no kuyobera mu kanwa kakanyombya ugiye gukura hanyuma Merci na Exacto mugoroba washize baraye batangaje perezida mushyashya wa Amerika inkuru yanshimishije ese ku rwawe ruhande wumvaga ari nde watsinda ari amatora Joe Biden nyine nkuko byagenze nkuko yatsinze urumva kweki wumvaga ko Trump atatsinda Trump buriya ni umuyobozi mwiza baramutse bamuzanye kuyobora akagari nabwo kakandi kamusezera urumva ntabwo uri umuntu wo kuyobora kamusezero muri banyahe Barnyahe basigaye barahubatse amatuwarete rusange ntawe ikibazo aho bane. Merci we wumvaga ari nde watsinze? Trump ni yagomaho nari kubabara. Kubera iki? Trump yaramaje umurebye Trump yaramaje kubyimba kabisa. Babonaga ko ingohi noneho nazo zavuyeho kubera amafaranga ya Amerika. Singize ishyari ariko nabwo Trump nabwo byibura ngafite ishingiro ryo kumwanga urumva yatumye ntabona visa ngo ni hawo nkawe wavukiye ibyumba igihugu cyo hanze uzi ni Kigali City wabisambwira ngo byakubabaje urumva atari ugupfa ubusa wewe wagendeye mu kigare wewe wagendeye mu kigare umva najanga na moto nta gare naje naryo uri kumva reka rata mbanze nkubwire Trump si byose Trump afite ubwenge nk'ubwa exilito
ni nko gufata exilito ugafata ubwonko bwe ukabuhereza Trump, hanyuma Trump ubwonko bwiwe ukabuhereza exilito. Kweko ngafata exilito mushire ku buyobozi kuyobora Amerika, byabona uruhugu rumubanye. Trump icyazi ni ugutukana. Ari interview nabonye yatanze ari gutuka uriya mu president harya Jaden. wewe uramwita na Jaride, ndakuzi ibyumba ni heza cyane ndakunda. Ceceka, uri kumva? Nyine ari kumutuka ngo yasomye ya Barack Obama. Mwarayumvishije ira interview? Nahise mbona ko kabisa ubwenge ari nko bwa exilito sinkurire. Hanyuma tugenda tugana ku musozo, show nagiye mbona muri kumwe. Ese muri abavandimwe, buriya benshi baba bibaza bari abana bafitanye irihe sano, mwatangiye komedi mukiri batoya, se muri abavandimwe, muri abafamiliye, mwahuye gute? Yo banza gusubiza. Nta kibazo. Exilito ndaguhariye ngasubiza. Urakoze cyane. Ya ngewe icyo nabivugaho, ntago tuvukana, turi abafamiliye, ariko dufite ikintu cy'ubuvandimwe muri twe. Donc byo kumva ko nyine umwe ari umuvandimwe wundi, niyo mpamvu n'abatubonye bavuga ko turi abavandimwe. Abantu turi abavandimwe koko kwe, ntago baba babeshya, ntago wenda si mu maraso, ariko ni ku mutima. Ni ku mutima turi abavandimwe pe, kandi bose bajya twita abavandimwe, turabikunda ntacyo bidutwara pe. Turi abavandimwe, ariko ntabwo ngiye nakubona na exilito niyo wagira ngo tugusukire ngana afata ubwenge bwanjye bugiye nyine ubwa exilito. Turi kumva tamufobeje nyine indi byara Mweru na Muhima. We wavutse uri Muhima, nanjye mvuka ndi Mweru nk'ubufu bwa Gitarama. Oya niba birebye mu maso ubibona aka ka baby face, ukareba na n'iriya sura ya Merci, ubona ko tutavukana. Ni ugukundana gusa, turi inshuti. Reka mbikorohereza. Uri keza mu maso y'abatareba. Oya ari ugusanga ndimo bikwisura, ariko umutima ari wa wundi unyerera gutya, ariko wajya kuwa mpundu ugasanga harimo ibikuku, wagira ngo ni umuhanda. Umutima wanjye ni mwiza urumutse, urumva umutima we. Oya byabaye. Mpundu na Merci ndakuba muri abakomediani, ku rundi ruhande hari akandi kazi mwaba mufite mukora? Ase ko ari njye uri guhera, reka nsubize. Nawe uri iburyo bwanjye. Njyewe nta kandi kazi nkora, gusa ndi umu acteur, nkina filime gusa nyine na munshakira akazi nyabwo. Hari filime waba warakinnye se, cyangwa nuko wumva ushobora kuba wazikina? Narayikinnye, haba ari ku ishuri, ndi harya exilito, harya sinongirije president, ako nsa nkaho ratandi president. Mwiga mu ishuri rimwe? Oya ntago nakwigana nawe mu ishuri rimwe. Ntabwo namwemera, yambere class monitor, niwe mu class monitor mubi nigeze mbana nawe. Bivuze ngo mwiga ku kigo kimwe? Twiga ku kigo Mwiga hehe? Twiga i Rwamagana. Jess apaje musha. Jess apaje musha, twabasuje cyane. Nushaka muzadusure kabisa. Tuzabasura. Hanyuma Mpundu, mu bijyanye na komedi ninde ufata nka role model wawe? Ni benshi, ariko uwa mbere mfata nka role model wanjye ni umukomedian bita Merci. Atari uyu ako ndakunzwe mana, ni njyewe batwaramo nka role model. Mundi arabimbwiye. Undi ni Patrick. Patrick uriya ari mu bakomedi bansetsa cyane, na Joshua. Ariko cyane Patrick. Merci wowe. Njyewe wa mbere, umukomedi wa mbere ni Patino. Undi aba hanze, reka mubiganire mwumve nimba murahita mumenya. Ari akantu bakoze bavuga ngo good morning. Good morning, professor. How are you? I'm fine. What is that? I'm drinking a juice. A juice? Juice? Yeah, juice from God. God? Can you see your God? No. Can you touch your God? No. Can you hear God? No. Okay. Science approved. It thinks that you cannot touch or see. Harya tavuga ngo they don't exist. They don't exist. Ahita mubaza ngo, so professor, can you see your sense? No. Can you touch your sense? No. That means no sense. That means that no sense.
akari mu muntu bamuzi namumenye no ngo wato code Makenjo. Makenjo Yeah. Okay, tugana ku musozo rero mpundu. Ntabwo avuze Mr Bean kandi iyo urebye ubugoryi akora Ni ewana Mr. same Bean. kabisa. Mr Bean nawe ndamukunda cyane. Yeah. Okay, mpundu niki wumva wasaba abafana bawe? Nyamana abafana banjye mbafite ku mutima kandi bakomeze badushyigikire kuko nitwe Rwanda rw'ejo nk'uko ababyeyi batubwira. Nyine mu Rwanda rw'ejo kugira ngo bazabone abakomediye beza nk'abariho ubu. Undi ni rwo Rwanda rw'ejo. Wowe niki wasaba abafanzi bawe? Merci. Ngiye mbere yuko ngira icyo mbasaba abafana banjye, arakantu nashakaga ngiye gukosora rwose, nako nagira ngo tubanze tukaganira mubanze mu nyungu rero. Urabibona mu Kinyarwanda mu interview ndi mwakoze ngo ni Ikinyarwanda kiravuna kuko muvuga ku masano. Ari isano ngiye nshaka kumumbwira iroroshye pe. Gusa iyo nkabo umuhungu muvukana yitwa ngo iki? Musaza wawe. Muhundi we wo mukobwa se muvukana yitwa ngo iki? Mushiki wanjye. Muri kumva abakobwa bataraduhohoteye. Muhundi uremera kuri umusaza? None se ko kibabyitaho? None iyo yakuruta arakubwira ngo aka ni gasaza kanjye. Ukibaza ngiye none anyisa gasaza ke. Rero nagira ngo basi badufashe bavuge basi namwe tujya tubita abakecuru bacu. Ati nanjye ni mukecuru wanjye. Nikabari gatatu kite gakecuru kanjye. Sibyo? Abafana banjye icyo nabasaba urukundo rwinshi na much respect kandi twubahane. Kandi abakunda. Ese hari izina mwaba mufite rya team? Kuko ngewe akenshi mbona comedy muba muri kumwe, ntago ndabona comedy ya Exalto wenyine cyangwa ngo mbone comedy ya Merci wenyine. Hari izina rya team mwaba mufite? Ese nk'abantu bashaka wenda kuba bakurikira comedy zanyu mwabibafashamo gute? Mpundu navuga izina ndarisobanura. Ni Mexo comedy ariko wambare nkarisobanura. Oya uramenye inyunganizi. Nare. Urumva ngiye nitwa Mpundu Exalto. Uriya nawe yitwa Merci. Urumva iwe yafashe M kuryiwe afatana Exo kuryanjye biruzuzanya biba Mexo. Yabisobanuye neza. Ni ngiye warifuza. Nafashe M wararifuze? Nafashe M ni ngiye warivuze. Nafashe M shira kuri mpuzana kira kizina kwiriya mwana. Cyitwa Exalto. Ako sunde Exalto bisobanura iki? Ya Exalto ni izina rigari. Bisobanura iki? Bisobanura ibintu byinshi. Tubwire bibi. Ikintu cyose uzi cyiza uzajya ukita Exalto. Okay. Ubwo nawe uri Exalto kwe kuri mwiza. Murakoze cyane. Okay. Ni ibyo ngibyo nyine Exo kongeraho M bikaba Mexo. Merci Exalto. Mexo. Okay. Merci na Exalto mwakoze kwitabira ubutumire bwacu. Icyo tubasaba n'ubutaha nitubatumira muzazi. Ya utarasoza kuri YouTube dukoresha Mexo. Yego. Mexo comedy no kuri Instagram ni Mexo comedy. Wajyaho watubona nta kibazo. Yego. Reka natwe dushimire nyine. Natwe turashimira Inzozi TV show. Mwanjye Merci nkurikirana Inzozi TV show. Mukomeze gukora subscribe na share mukande kuri kakantu ngo ti. Niko basigaye bavuga ngo mukande kuri kakantu ngo ti kakazogera nyine kugira ngo nibazongera kuntumira bizahita bivuga ngo ti hejuru ya bitu bibona bitukanda hanyuma itundeba noneho. Bizaba byoroshye cyane. Iyo staff wazanye yo kwikanira batungiye ntebe udasanga uyineyeho yatu natwe turabakunda cyane. Inzozi TV turayikurikirana cyane umunsi ku munsi. Ebana turabashimiye cyane. Murakoze cyane. Kandi nawe twagushimire yitwa Diana. Turamukunda cyane. Murakoze cyane. Bakunzi b'Inzozi TV nahanga ikiganiro cyacu tugisoreje, ariko ikiganiro cyo nakagaruka. Icyo tubasaba no gukora subscribe, mugakora like na share na comment zanyu ziba zikenewe. Murakoze cyane. Inzozi show. Subscribe, share and comment. Much respect.